Ko ndeba ubabaye cyane? Vayo ujya kureba, njye birana ko numva uneye ubwoba. Ntabihari, ndabibuze. Ikibaga ndakibuze. Ibiki? Ese vayo wowe ugiye kureba, njye n'ukuri ndabibuze. Genda wirebere nawe. Ko Mana, ubundi Mana yanjye! Joanna! Nawe urabibuze? Ubona. Njye bag njye nayibuze ahubwo, Mana we. Bag wayibuze? Tom naza turamubwira ngo iki noneho, Mana? Ntibishoboka, ntibishoboka, no. Sinibiti, Mana yanjye, baratwica se? Aravuga ngo iki ko? Aravuga ngo iki, Joanna? Oya, ntabwo njye ndi kubyumva, ibag irabuze. Ntabwo bishoboka, no, ntabwo mbyumva neza. Ngo guki? Tom aratwica. Ako se Paul, reka nkubaze, ko ari twebwe tuba turi aha hantu igihe cyose, ko ari twe tuba duhari, ibag igiye he? Nanjye ntabwo ndimo kubyumva neza. Byashoboka koko? Ntabwo. Cyangwa ashaka kuba yayimuye. Yayimuye hehe se? Twebwe hari ikintu aduhisha? Nta kintu ajya aduhisha. Ese nta nubwo ari nawe wayitwaye, kuko yayitubajije? Se biragenda bite koko, Mana yanjye? Jona, nta muntu wigeze winjira hano mu nzu? Oya. Nawe? Nawe. Nawe? Nawe rwose, Mana yanjye. Icyo mukundira mission rwose, we nujya wica gahunda. Narakubwiye ngo ngende mission nk'izina ryanjye. Ahubwo ikintu nibaza, ukimpamagara ibintu byose mba nabiteguye. Ariko ubu umusazi mwana, ushaka kuzaniza abantu bakamfunga wowe. Ese se wambwiye ngo tugiye kwica Ibyo umuntu? bintu tubanze tuvugane gahunda. Nk'ubu nkawe uzanye n'ibikoresho byose. Ahubwo mbwira, ni mama wawe tugiye kwica, ninde? Bika, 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 ndakubwira nyuma. Ibintu byose wamaze kubibika, bika kuremo n'ibyo bintu. Nk'ubu hagize umuntu ukubona hano wavuga ngo iki? Ariko niwe wambwiye ngo ni gahunda, tugiye Navuze kwica ngo ni umuntu. gahunda, ariko ntabwo ari ukuza ngo ubishyire ku karubanda. Bibe ko hano turi kumvira se. Bakorana mission Bika n'abantu n'ibi byuma b'ibiga. byawe. Nk'ubu nk'umuntu akubonanye icyuma wavuga ngo iki kwira? Bambwira sasa rero. Umva rero, mission, ndabizi ko wowe ujya ukora ibintu nk'uko izina ryawe. Wivuga ngo njya nkora, vuga ngo Bika icyuma. Ariko nkawe kisangura ikintu. Njyewe akazi mpita ngatangira ukimpamagara. Ah, rero nk'uko wahise ugatangira nyiguhamagara. Ariko wiwe mayiti, wowe uri umusazi. Vuba vuba, shyiraho andi mafaranga Ko 10,000. nagutumye envelope, nagutumye ngiye kubimura. Ubundi ugira ubwenge w'igihuni gusa. Ntabwo wambwiye ngo ni envelope? None si iyi ntabwo? Naragiye ndahiga, ngera munsi y'igitanda, ngera hehe, envelope ndayibura. Ntabwo nayisanzemo hano se? Ihita yongeraho 15,000. Envelope irimo ibyangombwa ushaka birimo hano, ongeraho 15,000. Vuba vuba, gira vuba vuba. 15 hejuru y'iyi bag gusa se? Gira Muri vuba envelope vuba. yanjye ngusubize ibag yawe se? Basubize. Gira vuba vuba. Oya, reka twe gutinda, mwongereho 5 ugende nawe urebe ukuntu wigenza. Gira vuba vuba, 15, zana vuba vuba. Simbuka, nta kibazo, shyiramo ya nimero yawe. Usigaye uri Vuba, inyamibwa, usigaye ukora vuba, rero vuba. neza. Ugira vuba na ntabwo mba nshaka ko abantu benshi bamenya ko tuziranye nawe, utazankorera ishyaka. Kubera ko envelope ikugezeho ntabwo tuziranye. Sawa, yaje, simbuka. Kandi reba, ariko se kunyirukankana. Ariko iyi ntabwo uzi ko ari deal Sawa. iremereye? Simbuka, jya. Akira. Iruka. Rwanda, Kara. wihanganire nakuzanya. Siko ndeba ntazi ikibazo nuko natinze kubazanira tuno tuntu. Mukuru wawe ari? Tom, wahageze se? Nahageze. Akanini ni akahera? Acira kano. Sanze ariko kanini cyane, nawe nsanze ariko gatoya kubera ko ni wowe muto. Hanyuma imigati ndakeka murakoresha ya yindi, sibyo? Nayo irimo, twarayikoresheje. Mwarayikoresheje? Yego. Ok, ntacyo rwose. Sinzi uko muri bubigenze, ntabwo nabimenye, mba nakabazaniye. Mba nabibazaniye gusa. Se mufite ikihe kibazo? Ikibazo se ntacyo. Nuko natinze kubazanira aka kajeze. Oya. Nta kibazo dufite. Gira hino umbwire. Ubundi ko benshi ndeba hari uwaje mu rugo hano se arabasagarira? Nawe. None se ko nzi ko ku ishuri badaheruka kumpamagara wenda ngo numve ko ari ikibazo cya school fees, mufite ikihe kibazo? Ntacyo musaza wacu, nta kibazo. Okay. Rwose ntacyo. Gusa ntabwo nabyemera, hari icyo mwumvishe. Gusa ndagira ngo mundebere bya byangombwa mubishyire hafi, ndimo ndashaka kwihuta kugira ngo bamfashe. Ndaza kureba ikibazo cyanyu numve niba ari ikibazo ngomba gukemura, nako ni ngombwa kugikemura, sibyo? Okay. Nizere ko mwabishyize hafi, kanitegure nze. Paula, ni wowe urabimubwira, njye nta kintu ndi buvuge. Ni wowe ubibonye mbere. Oya. Urashoboka uze kubimubwira. Ntabyo Ni wowe. Ntabwo nabibasha. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Nese ubu tumwihorere, nese naguma kubitubaza. Oya, uze kubimubwira, njye sinabona icyo mvuga imbere ye rwose. Ntabwo bishoboka. Nanjye ntabwo nabibasha kubivuga, ahubwo naza aba ari wowe uza kubimubwira, njye ndatananigendera nawe. Ujya hehe Jona? Wumva wansiga ngiye nkabimubwira? Nese ubu oya, ngambarira umbwire Paula, njye ndamubwira iki? No, ntabwo bishoboka. Ubu ndatangira. Mana, ubu se nabimbaza, ndatangira mvuga ibaga, Musaza wacu urukundo ndatangira mvuga iki koko? Araje gutera icyizere. Ubuse Tom nabimenya ko ibaga bayibye, nabimenya ko ibaga bayijyanye, noneho turavuga iki Mana? Ariko Ntibishoboka. Ariko Jona, Ndakumva. Biraza gukemuka, wihangane. Ubwo ni wowe urabikemura ariko. Oya, twese Ese turabikemura. murimo gusenga mufite ikihe kibazo? Turimo gusenga. Muri gusenga? Se ndamenya ibi mbikemura ni mwuka byanyu. Mwafashwe n'abadayimoni? Ni abadayimoni ntabwo. Turimo gusenga. Reba hano turebe. Reba hano Paula. Mufite ikihe kibazo? Ntacyo. Ese abasenga muranarira? Okay. Na ji nabazaniye, ndabona mutarimo kuzima, ndagira ngo mumbwire ikibazo mufite. Sibyo? Nta kibazo dufite. Ndabizi neza ko ntacyo mujya munkinga. Sibyo? Ntacyo. Hari undi mufite wo kubibwira? Oya, ntabwo. Hari undi mufite wo kubwira ikibazo mufite? Nawe. Si njye mufite nk'umubyeyi wanyu? None se ikibazo cyananira kugikemura ni ikihe ku buryo mwakihererana? Paula mbwira, mufite ikihe kibazo? Nta kibazo dufite. Oya, ntacyo, humura wowe. Nta kibazo rwose, ni amahoro. Mbwira. Mbwira ikibazo mufite. Sibyo? Ikibazo cyose kirakemuka, niba ari n'uwababwiye nabi namubaza impamvu yababwiye nabi. Mbwira. Mbwira. Nta muntu wigeze atubwira nabi. Mbwira ikibazo mufite kano kanya, sibyo? Murashaka ndakare? Mubimbwira yuko mbanje kurakara. Oya, ntacyo. Okay, mumbwire. Igira hino mbwire. Igira hino. Igira hino. Okay, ngaho mbwira. Bwira iki se? Nta kibazo, nta mahoro rwose. None se ubundi ibyangombwa nababwiye gushyira hafi ko ntabyo mbonye harane, nababwiye kubishyira kuri table. Ndabishatse, ndabibuze, ndabuze ni wenda mufite aho mwabishyize. Okay, mubimereze ntacyo. Ikibazo cyanyu ndagikemura koko. Mvuye gukurikirana ibyo nkurikirana. Oya, mubwire, njye ntabwo mubwire nta kibazo. Mubwire rega, ni wowe natumye mu cyumba kubireba. Se wamubwiye wowe ko bimubwire nta kibazo. Jona wamubwiye? Tom. Ngiye kugeza ubu ngubu sinzi imikino murimo gukina. Ikibazo gihari ni ikihe? Jona, mubwire ntabwo nabona uko mbivuga njye. Mbere yo kubivuga Ese njye murimo kunyibutsa umunsi tubura ababyeyi bacu. Mushaka nanjye ndire? Mushaka nanjye ndire? Oya, oya. Okay, mbwira. Mwari mutangiye kumbwira. Banza tubabarire ku bw'uburangare bwacu. Uburangare? Bigo. Ese mwakoze iki? Mumbwire. Njyewe nta kosa ntabababarira, sibyo? Mutinyuke mumbwire. Baga bayibye. Uvuze? Baga bayibye. Mushatse kumbwira ko ibaga nayo iri muri runo rugo? Nayo twayishatse turayibura aho yari. Akanireba. Iratwica manene. Icyizere cyacu kiragiye cyose. Uzi ko baga nayo iriyo koko? Bayibye mureba hehe? Bayibye mureba hehe? Ntabwo tubizi. Muzi ibintu biri muri iriya baga? Murabizi neza? Muzi neza ko kubura kw'iriya baga ariko kwangara kwacu ku gasozi. Icyo murakizi? Tubabarire ni ukuri. Ni ukurangara kwanyu, ni uburangare bwanyu. Neza ko twari twizeye ko iri mu cyumba natwe tutazi ukuntu byagenze. Ninde winjira mu gipangu kwiba? Nanjye ntabwo namumenya, ntabwo twamumenya. Jona waramuzi. Ntabwo muzi. Ibyangombwa by'imitungo yose aho ivi ikagera, imbaraga za papa na mama n'imbaraga zanjye bwite nakoresheje byose bihindutse zero. Tubabarire rwose. Perime yanjye, diplome yanjye, kontara nagiranye n'abari abagabo bari muri ariya mazu yacu y'ubucuruzi ku muhanda, ndetse na bamwe bari muri ya mirima yacu y'epfo yose, byose biri muri iriya baga. Murumva ko kubura kwabyo twabaho dute? Amashuri yanyu niko guhagarara, sibyo? Oya, oya, no, ntabwo bishoboka. Okay, ntihagire umvugisha ngiye kuryama. Tom, Ntihagire umvugisha. Tom.